se no chová umlouvujíc. Ty jsi je za to svět. No, ale jsou tím, že já brzy máta. Vyšel rakovám lombom hrávánu, varávala starám se, a rychlo hrávánu, tak či roka komi. Já nepotkám věký, tady ty brzy má, ale mama tady na chová. A vás to mě, pamoná si, že já brzy má, na který jsem měla vědět zvlášť. Era na gari mano ya bose kuko hari narabyifuza bibari bashe ariko turashimira Imana ko yemeye yuko tuba muwo yatoye ngo dukoreye umurimo turabashimiye rero cyane ikindi kandi ijambo ry'Imana ry'umunsi ryatugaragarije ko tugomba kuba umunyu w'isi tukagomba kwera imbuto aho turi hose ari nacyo bisobanura kuvuga ngo ikigo cyubatse mu mpinga z'umusozi w'icyishimo rero natwe Imana iturimo kwaye kuyibishyira mu kivunge cya resi mu rubyiruko ruri hanze aha tube dusitandinga tugaragara barasomye b'ijambo ry'Imana tugira aho dutandukanira n'abandi nicyo bivuze kuba urumuri mu bandi kuba umunyu w'isi tugerageza gukorera ibyishimo aho turi hose muri bagenzi bacu tugaragaze ko kuko hari icyo twamenye kandi hari icyo turusha abandi kubijyanye rero n'uyu munsi mukuru turishimye cyane tukanashimira Imana kubwa bakuru bacu babanye natwe bakuru bacu baradufashije cyane twaje ngenza muri Revoan nasanze abasomyi bahagarara iyo misa yarangiraga bagahagarara gutya abari na batanu bakitoramo ngo hazasoma nde nanjye bakaba baragiye nuko bakoraga byari bigoye rero ntabwo bari bafite umunsi wo gukora n'aho gukorera bahagararaga nyine imbere ya sare bakirangiza bakavuga wowe uzadufasha ku wa gatatu wowe ku wa mbere undi ku cyumweru bikanira abaye ariko kuri uyu munsi turashima Imana cyane ko tungana gutya tutakira umwanya ngaho batanu tukaba turi abantu bagera muri 30 b'abasomyi b'ijambo ry'Imana urumva ko kuva kuri gatanu kugera kuri 30 Imana yakoze ibintu nziza make rwose twifuye muri urwo rwego rero rwo gukomeza kugukaruka umuryango wacu w'abasomyi ndetse no kurushaho gukora ubutumwa mu bayigize n'umuryango w'abasomyi uyu munsi nanone turatangiza ku mugaragaro igikorwa cy'imiryango igera muri 5 y'abasomyi hagiye harimo abana batanu batandatu gutyo bitewe umubyeyi rero akaba afite inshingano zo kwita kubo abereye umubyeyi akamenya ngo nimba wenda umusomyi runaka ataheruka gusoma yagize ikihe kibazo afite ibihe bibazo kubera ko nk'uko mubibona tumaze kuba umuryango mwiza perezida cyangwa se visi perezida na komite ntabwo baba bashobora gukorana uwo muryango bonyine ngo bagere kuri buri wese ni muri urwo rwego rero ayo mafamiye yagiyeho nkaba nasabaga komite tuyoboranye kugira ngo ibe yahaguruka ndabona ari noti ya Muhari ubwo ni ukuvuga ngo uko komite yari yubatse hari perezida hakaba visi perezida akaba sekreteri akaba ari nawe kontabure ubwo bikaba birabaye ariko aho dukoreye icyo gikorwa maze kubabwira cy'amafamiye komite yacu iragutse nagira ngo nyirire ababyeyi nabo begereje aho bari kugira ngo urebe uburyo tumaze kuba umuryango utari wawundi w'abafatanyi ababyeyi mwese muhaguruke ugenda ukora ubutumwa ugaruke ugenda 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 Yeah,
Harya even abarimo even abarimo halo bitewe n'uko imuvuye ku mutima hanyuma isikirizo yahisemo uwo yatomboye muri aka kanya rero nagira ngo bicuruze uburyo umwete sinzi nimba twese duhari bafotorewe reka komeze twumve Okay, we're gonna have
izina rye ni ryo rikurya Harambwe zuko umukunda Ako gafoto rwose Ba nyira amagambo niko bakora. Nyira amagambo ko. Bese ahubwo ngo nyira karimi keza ageze inshuti. Yemwe na tombe. Cyane nawe bese twese ndi buze kumutekereza. Ako nzi nati. Bamwita Mari. Asi. Ne pasifike. Ubwo ni masengesho niba ari M Pacifique. Nawe biramutunguye. Tekaryo nange manira natwomere yitwa Cardio. Waura mubura. Fred had your voice. Papa, wey, papa, wey. Is that a hat? Eh. Ise arahari wo muri famiye. Nakoze akantu keza.
yamwongoreye abatumva icyongereza rwose yayi guma na yibi
Vai com problema. Oya, critério mo banya bigui ni. Não,
nyiramagambo rero nayi Gayere kwa Alexi. Wadogeze ngo ntabwo hararirwe. Ako gafoto.
Magasubiramo ko karirimbo bure. Se nyuma we Thank you.
Oya, mama. Indi foto, indi foto. Wo mbone yakoze ni modoka nawe sha Llévare. Nabaye muri muryango nshimira Perezidante
yashize muri uyu muryango nararangije kwiga. Icyo nshimira umuryango rero, nabaye imiryango myinshi ya Kiliziya Gatolika nyiri umwana, uyu muryango ni wanyicaje kuri aritari nari umuhereza. Kandi narabyishimiye. Aho nasomaga muri Uganda, ntabwo abasomyi bicara kuri aritari, hicara abahereza. Kiliziya mu Rwanda rero abasomyi bituma bavumba nabo bakicara kuri aritari, umuryango ndawushimiye. Hanyuma rero, ntabwo nari mwari barantomboreye, ariko barantomborera umuntu mwiza, umuntu uzangira inama. Imyaka mfite ni myinshi, kuko icyuma twavukiye rimwe cyarapfuye. Ariko irungu rirenda kunyica kubura umujyanama. Umuntu atombore azangira inama kugira ngo nshake mu marungu. Kandi ibyo bintu arabizi. Ibyo bintu nawe yabisogongeyeho azi ibyo ari byo. Natomboye Epiphany. Epiphany rero hano harimo akantu, harimo ikintu, harimo utuntu. Ubwo nuza kujya kurebamo no gufata umwanya wo kureberamo hano. Inyandiko zanditse mu Kigande, mu Cyongereza, ibindi baza kubyisomera turabizi. Icyanteye ubwoba buri munsi yanyoherereje mesaje y'ijambo ry'Imana ariko ntibumvikana narancitse. Mu gitondo cya kare, narinyoherereje ijambo ry'Imana ariko narancitse, wakoze kunceka rero. Nabasaba nakomeze abane nawe kandi ndagushimiye. Vraiment, non, pour le boss. Iyo foto rwose imodoka yoshe ni modoka ese kora ikora nkabona bose nabatomboye nyenzi uko byagiye Ikikorwa cyashize twateguye iminsi myinshi no kurusha tugisoma